ni urangiza cyawo ndagira ngo ibyo jambo tubisubiremo buryo hari gihe tuza hano umuntu agashaka icyo yize akakibura ariko byo uzahaje hagira ingingo imwe uzirikana gute twize iki ngiki se gukorera imana kukanya haraho byaturutse binyuze wenda mu bibazo mu burwayi se muki ariko byanze kunze abona ko ubuzima bwe nta handi bushingiye uretse mu mana bavandimwe imenyetso ni byinshi imana igenda itwereka imenyetso kandi bitwereka ko hari ahandi hari ikindi yifuza ko tuyikorera yaguhamagara kwiye nka Samuel ya Pawulo w'umuzi ko maze rero gukorera imana nicyo twaremewe kandi nicyo duhamagarewe ariko mpite nihuta mbabwire ko dufite icyonyi rurangiza muri iyo muhamagaro wacu mu yandi magambo imana yaturemeye kuyikorera twaba bakuru twagira murabizi mu kuba bakuru umuntu arakura yagira hagashinga urugo kuva kera mu isezerano rya kera bari bazi ko umuhamagaro ubaho ari umwe gusa wo gukura nyine ugashinga urugo ariko mu isezerano rishya Yesu ababwira ko Kristo Yesu akozwe uyu munsi turazirikana ku nyigisho igira iti ibimenyetso by'umuhamagaro n'icyonyi rurangiza cyawo icyonyi rurangiza cyawo ibimenyetso by'umuhamagaro n'icyonyi rurangiza cyawo ndagira ngo ibyo jambo tubisubiremo buryo hari gihe tuza hano umuntu agashaka icyo yize akakibura ariko byo uzahaje hagira ingingo imwe uzirikana gute twize iki ngiki sibyo ibimenyetso by'umuhamagaro n'icyonyi rurangiza cyawo kubera ikiro nahisemo inyigisho niyo nashobojwe kugira ngo ariyo mbasangiza nanjye nahawe nanjye igenda arimo nzirikana kuri aya masomo natekereje ko buriya ugendeye kuri aya masomo turabona uburyo mu isomo rya mbere uburyo Samuel yatowe ni igitabo cya mbere cya Samuel umutwe wa gatatu uhereye ku murongo wa gatatu b ugakomeza ukagera ku murongo wa 19 Samuel yari akiri umwana ku myaka 10-10 ntabwo njya mu mateka menshi muzi ko Samuel nubwo hano twumva ko yari mu ngoro ariko ntiyari umuhungu wa Heli Heli nubwo yari umuhereza bitambo ariko yari afite abana bamunaniye impano yacu ishimwe turi buze kubigeraho wenda kuri ibyo byonyi by'umuhamagaro ariko uyu Samuel yari umwana w'umugore w'indushyi wari warabuze urubyaro ntagomba ijyamo cyane ariko kubera ko yavuze ati mana numfasha nkabona akana nzakagutura nzakaguharira kandi iryo sezerano rikomeraho kana kamwe yari afite koko yakeguriye imana ariko Samuel kakajya kaba mu ngoro kubera isezerano muzahere mu gitabo cya mbere cya Samuel umutwe wa mbere ntabwo mbitindaho nashaka kubereka byibuze imvo n'imvano y'uyu mwana Samuel ku myaka ye nk'icumi imana yamweretse ibimenyetso bavandimwe ndavunagura cyane kuko iri ni isomo rirerire mwari muzi ko buri muntu wese yava akagera imana imuha ibimenyetso by'icyo yifuza akagomba kuyikorera ku myaka runaka ariko imana igenda iha buri muntu wese hari igihe tugira ngo ni runaka watoya buri muntu wese imana imuha ikimenyetso cy'icyo yifuza ko ayikorera muri iyi si tubonye ikimenyetso cya Samuel
kandi nta utorwa n'unkundi. Samuel yatoye ku myaka 10. Paulo azatorwa ku myaka ingahe? Nawe tuvuze kumugarukaho kuko isomo rya kabiri asa n'uduhuhamya. Paulo azatorwa ku myaka iri ikabakaba hafi 40 na ntabwo wavuga ngo umuhamagaro wanjye ni uko runaka yatowe niko nanjye Imana kuko nta muntu usa n'undi burya ngo n'amayasha n'impanga zigira kuzitandukanira ni kimwe n'uko n'umuhamagaro wawe utazasa n'uwa runaka buri muntu wese ari hariye mu maso y'Imana Kristo Yesu akuzwe buri muntu wese ari hariye rero wowe n'umubano wawe n'Imana icyo wumva umutima wo gukururira gukora kandi ukorera Imana ujye ugikomera wenda uzumva runaka Imana imuhamagara cyane ufasha abandi mu ndirimbo kujya muri korali ntuzanangira umutima wawe hari impamvu Imana iguhamagarira gufasha abandi muri izo ndirimbo kandi ngo uririmbye neza abasenze harundu zumva iyo mu miryango remezo hari cyagomba gukora ya muri iyo mirimo ya gitumwa yari iki ikitabuze mu kiliziya ni imirimo y'Imana undazumva agomba kujya muri karismatiki kugira afatanye n'abandi kubyutsa abantu mo ingabire za Roho Mutagatifu kwaze twumva bareje basaba misa ni azumva ku mubyeyi Bikira Mariya agomba kuhanyura kugira ngo asabire isi isabire ubwe asabire n'abana mu magambo make inzira z'Imana ni nyinshi hari n'igihe Imana igira inzira zayo muri Yonasi uko byamugendekeye Yonasi yumvisemo ko agomba kujya kuburira yumvise ko Imana imuhamagara kujya kuburira abanyani n'ivi kandi kubera ko Yonasi yari umuryango wa Isiraheli ntibacana waka n'abanyani n'ivi akumva ukuntu arajya kuburira abanyani n'ivi inzigo ngo zisubireho Imana izi umugisha wari uzi ko Imana igutuma no ku mwanzi wawe kugira ngo umukize kugira ngo umurokore Kristo Yesu akuzwe Imana ni igitangaza aho rero muzi Yonasi yageze no mugato y'ubwato bujya hirya n'iki byose abantu batangira kuvuga ariko ibintu bisanzwe ageze aho navugisha ukora avuga ati byere byose ashobora kuba n'inge kibazo Imana yantumye nini ivi none ndihungiye nigiriye ahandi yari gukwepa Imana nta ukwepa Imana uretse ahubwo iyo tangiye kwepa Imana dutangira guhura n'ibigeragezo byinshi kurushaho ubwo mu nyanja gwamagira gute ageze aho yerekeza aho Imana yari yamutumye ubuzima burakomeza ariko mwibwe ko yamaze mu nda y'ifika gatatu hari ibigeragezo duhura nabyo hari ikindi biduhamagarira hari ikindi biri gushushanya iyi ni inzira ndende wenda ntabwo najya mu buhamya bw'ibyo wenda tuzagira amahirwe bamberetse umuntu warwaye ariko finari mu burwayi bwe bwerekeza akagomba gukorera Imana burya n'abazi n'ubuzima bwa Rugamba Cyprien abakuze muri mu muziho burya ntabwo yakuze cyangwa se ntabwo yahise yumvamo gukorera Imana ku kanya hari aho byaturutse binyuze wenda mu bibazo mu burwayi se mu ki ariko byanze kunze abona ko ubuzima bwe nta handi bushingiye uretse mu Mana bavandimwe imenyetso ni byinshi Imana igenda itwereka ibimenyetso kandi bitwereka ko hari ahandi hari ikindi yifuza ko tuyikorera yaguhamagara nka Samuel ya Pawulo muzi ko yagize gutya yumva kubiswe n'inkubane tuzi ko bigenze agwa aho ngaho ariko birangira abonye ko inzira yarimo ari iy'ubuyobe ahubwo hari ikindi Imana imushakaho maze rero gukorera Imana nicyo twaremewe kandi nicyo duhamagariwe ariko mpite nihuta mbabwire ko dufite icyonnyi rurangiza
muri yo muhamagara wacu mu yandi magambo imana yaturemeye kuyikorera twaba bakuru twagira murabizi mu kuba bakuru umuntu arakura yagira hagashinga urugo kuva kera mu isezerano rya kera bari bazi kumuhamagara ubaho ari umwe gusa wo gukura nyine ugashinga urugo ariko mu isezerano rishya Yesu ababwira ko ntabwo bihagije ngo arabwira hari nubwo umuntu adashobora gushinga urugo kubera ingoma y'Imana ntabwo bari bazi ko ibyo bishoboka n'igihe byabagaho babyitaga kandi nk'umuvumo no mu Kinyarwanda iyo wapfa kudashatse baguhambanaga ikara kuko bayifataga kandi nk'umuvumo ariko Yesu arabwira ati kubera ingoma y'Imana ariko n'umuhanuzi byari byaragiye bibaho muzi ko hari abahanuzi bagendaga bicwa badashatse kubera nyine ingoma ku myaka 20 gutangira ugatotezwa bakakwica kubera gukorera Imana nyine utarashinga n'urwo rugo Yesu arabwira ati birashoboka turebe n'ukuri umuhamagaro ushobora gushaka cyangwa se ntushake byose upfa kubikora kubera ingoma y'Imana hari abantu muri iminsi bari gushaka bakagira ngo Imana ntibarayishyira mu rushako rwabo nta n'icyo babwiye niho haturuka bya bindi byo kwishingira niho haturuka bya bindi kubyarira mu nzu ko twishake ni urushako ntabwo mu myumvire yacu bukiri mu mugambi w'Imana ahubwo twagize umugambi wacu nubwo twajya gusenga nubwo twagira gute ariko urushako dushaka kuruvana mu mugambi w'Imana wenda bitwita kwiha Imana byo wenda tukavuga uti byo turabisengera tugire gute ndetse no kubyitegura abantu bakabyitegura ku buryo burebure akaba aribyo duharira ko hari ibyo ari gukorera Imana gushaka ntabwo ari gukorera Imana kudashaka byo ni ugukorera Imana ubwo ni ukuvuga ko twabicuritse mbere gushaka nibyo byari gukorera Imana nyuma Yesu abwiye ati byose birashoboka ahubwo ubu kudashaka nibyo turi kwita ko ari ugukorera iyo ni imyumvire mibi waba ushatse waba utarashatse ibyo byose birashoboka kubera ingoma y'Imana iryo jambo kubera ingoma y'Imana ndikomereho reka mbabwire aba bana bacu urubyiruko rwacu babyeyi muri aha nibagiye gushaka dufate igihe cyo kwitegura tumusabire kandi nawe yisabire kuko biriya byose urushako ni rwiza ngo iyo urushako ni rwiza iyo ruragijwe Imana no kudashaka birashoboka kubera ingoma y'Imana ntabwo murabona uko aba badageri bazaga inaha none se yabafite nk'umugore we yari kumusiga he yabaye inaha kugeza hapfiriye sibyo niyo mpamvu koko niyo mpamvu Yesu yavuga ati kudashaka nabyo birashoboka kubera ingoma y'Imana maze Pawulo we rero akatubwira ati nubwo ibyo byose bishoboka hari icyoni gikabije cyane muri iyi minsi twita iterambere ubusambanyi ni icyonyi cy'iyo mihamagaro yombi none se wenda turibuze kubireba reba mubikira wawe ugiye kukwiha Imana wenda amaze gusambana gatatu kane gatanu ariko ibyo ndibuze kubigarukaho nshaka kugira ngo muri iryo terambere turimo turebe ibyerekana ko ubusambanyi ari ikibazo gikomeye cyane ikibyerekana muri iminsi n'iki murabona ko abantu bari kugenda bigisha udukingirizo aho
aho banyuze hose ndetse bakanatubaha niba hano hari n'abanyabuzima abantu mujye mubyitondera bagatanga ifashanyo dukingirizo n'iki byose ya miti yo guteganya urubyaro dore ko mutavuga no guteganya mwe muvuga ngo kuboneza kuko burya n'amagambo abiri atandukanye nyamara birazwi ko umuntu wananiwe kwifata wamugana kamanuka kizimbabwe niko babivuga byanze bikunze ukwerewe kwifata ati none ugiye gukoresha agakingirizo niko nagera n'imbere y'ako gakingirizo n'ubundi arakomeza akananirwa kwifata mpaka karetse nyamara ibyo ni ibintu muri iminsi biriho cyane noneho no muri rwa rubyiruko rwacu rwasaze rwasizoye no mu makotomoni no mu masakame no mu buki byose udukingirizo yabaye imari abacuruzi bazi ko bahita bagishinga butike bashyiramo udukingirizo icyo ni ikimenyetso kigaragara ko muri iminsi ubusambanyi buhari turi buze kubona ingaruka ibyo kuboneza ndetse no mu rubyiruko mutekereze ko mu bigo byinshi bahamagara urubyiruko kujya kuboneza iki kuboneza ijambo murabizi kundusha hari amategeko menshi yemera uburaya ari bihugu byemera uburaya ku mugaragaro bagakora amashyirahamwe kandi ibihugu bigashyigikira n'amategeko agashyigikira ndetse finaloma iyo bigiye kugera ku ndunduro bemera no kuvanamo inda uravuga ati none se ko abantu bari kubyara cyane ibikingirizo byarananiwe kuboneza byarananiye iki byarananiye igisigaye ni iki nuko twajya kwica abo bana bavutse muri kumva aho turi kujya ibi byose byerekana ko dufite ikibazo iyo mihamagaro yacu uwo muhamagaro wacu ufite ikihugari ni ubusambanyi bukabije kandi buri gukorerwa ku mugaragaro cyangwa se ahantu hazwi cyangwa se abantu babizi ndetse n'abategetsi ni iki bagashyigiki bagashyigikira none mwa bantu mwe kera umwana w'umukobwa yatinyaga ko nasama kiramubana ikibazo ariko ubu bamweretse ko hari ibikoresho byinshi yakoresha ndetse n'iyo ndakaba yayivanamo kugira ngo bitabe ikibazo umudamu umugore akavuga ati ndamutse nsambanye wenda nkabyara umwana udasa n'umugabo wanjye byagenda bite ariko da se kiracyari ikibazo naraboneje nta kibazo naraboneje do yakwiyandarika uko ashaka kubera ko yagize ate kubera ko yaboneje n'abagabo ntibagitinya kujya hariya avuga ati ufite igihe kibazo ibikoresho ndabifite ufite igihe kibazo bavandimwe iri terambere turimo icyo cyonyi uko Pawulo yabivuze kitwa ubusambanyi kiratwugarije kandi aratubwira ati muritonde nta kindi cyaha cyinjira mu mubiri w'umuntu uretse icyaha cy'ubusambanyi muzi impamvu ubundi kubana mu mushyikirano w'abashakanye imana yabihariye abantu bakundana bya nyabyo bashobora gufatanya ubuzima bakazabana akaramata ni bwiharire ku mushyikirano w'abashakanye muri iminsi impamvu muri kubona ingo ziri gusenyuka ku kanya mushakira igisubizo kure ariko ikibazo ni ubusambanyi bukabije kuko abantu barabeshanya araza akabwira umugore wundi ngo ndagukunda bishoboka bite ko wabwira umugore wundi ngo ndagukunda bigeraho umukora umushyikirano w'abashakanye kandi uri kubeshya ntabwo iriya ngingo yemewe ku bantu babeshyanya niyo abantu bavugisha ukuri bafite urukundo nyarwo noneho no muri rwa rubyiruko rwacu rwirirwa rubeshyanya byanze kunze bakajya no kuri iriya ngingo birangira nabi kuko nyine barabeshyanye umushyikirano w'abashakanye uhareba abantu bafite urukundo nyarwo batari kubeshyanya aho muri kuhumva
naho umuhamagaro uri ku none ntatinze cyane ingaruka biri guteza ibyo byose twabonye ibikoresho ibiki ingaruka biri guteza ingaruka zigera muri esheshe twende ariho nsoreze icyambere twakivuze hari uburaya bukabije kubera ubwo byo bikoresho bari kugenda baduha no mu midugudu bakaduha ibyo bikoresho ariko reka mbabaze barabaha imfashanyo yo gukingirizo kugira ngo mukoreshe banyabuzima ibyo babaha hajya barebaho ngo mubibaze iki kugira ngo mubitange ni mubitanga bikoreshwe nese ugiye kubiha manza wareba nibaza ari kumwe n'uwo bashakanye n'iki iyo ni ingaruka ya mbere uburaya bukabije kandi bushigikiwe ingaruka ya kabiri nuko ubwabyo bitera igishuko nyine cy'ubusambanyi dusigaye tugenda na sekibi mu mufuka muri ya masakame nababwiye tugendana igishuko umugabo umwe yari ari ku umugabo yari afite urugo rwiza ariko mu buhamya bwe avuga intandaro yo gutangira kugira urugo rubi yari umugabo yari afite kabare kumwe na butike yari afite butike ikomeye abantu bazaga bakanywa bakagira bate ariko akagiramo utwo dukenya twitwa udukingirizo muri kabare ye noneho kera kabaye uko muri iminsi za nine zisigaye zaraje n'iki umwana w'umukobwa w'imyaka nka 17 ajya gushaka amakayi kuri butike ye umugabo dore ko abagabo amaso yacu azadukoraho aramureba yumva aramubengutswe umwana ukiri mutoya imyaka 17 yumva aramubengutswe ni ariko ku mutima aribwira ati uyu munsi ko abandi bagiye mu misa mujye munanirwa kujya mu misa seki bafite harabatakira abandi bagiye mu misa umukobwa ageze iwanjye turi twenyine ibikoresho birahari ibikoresho arabicuruza nta kibazo atangira kumubwira se ushaka amakayi atangira kumutereta n'amakayi aramwemera ku buntu uretse n'amakayi amwemera n'utundi turi ngushyo twabashukisha muratuze kunjuje twahenshi ni kabombo kamwe nitwaki ubwo umugabo baragenda ariko ikintu cya mbere cyamushutse yaravuze ati byanze kunze ndetse na nyamukobwa yaramubwiye ati ariko batubwiye ko iyo umuntu ari mu burumbuke akabikora arasama nyamukobwa yari yarabyize kubyigaza bivuze ikinyagasa nuko umugabo aratangira nuko ubukingirizo ntiyambaye niba yarambaye bungaye ntimumbaze ariko akumva ndakumva ntago ari kubyumva neza uko yabishakaga ageze aho buriya muri itonde ngo uko abivuga neza ngo ajya mu kinya muzajya kuri YouTube ngo buhamye muzagumva ngo yumva ari nko mu kinya byabikingiza abantu amaterera hariya ubundi akora uko yishakiye nyamukobwa ze yarazi n'ibyari byo ntiyamenye n'igihe agakingizo bagatereye nuko hashize ngahe imihango irabuze wakawa mugabo ati ati numva inda ndayihetse ati none se disi ubwo dozo udoko prema udoko mwangaya kuva icyo gihe umugabo yatangiye guhangayika ntiyari yarigeze akinyuma umugore we ariko ako gakenya k'agakingirizo haratangiye kumucururiza niho yatangira icyo gishuko kuvuga ngo nta kibazo ariko hari aho ugera ukumva ko ikibazo gihari kandi wageze mu binya kandi nyine gusubira inyuma biba bitagishoboka none namwe mukwirwa mubufite mu mifuka ngo nta kibazo ngo tuzikingira se kibi ni mubi uko muri wowe wumvise utanyuzwe n'uwawe niko uzumva n'ubwo bukingirizo butari kukunyura uzagenda gutyo ubuzima bwa wa mugabo bwaragarutse buba umwana ngaho umwana ngo yabyaye mu gasozi umwana bakaza bakamuterera mu rugo akagira gute umugore arahangayika iki bagifuza agatanya bagira gute
noneho uwo mukobwa icyahani kibi ku myaka 17 yavuye mu ishuri amaze kuva mu ishuri ku myaka 18 19 ubuzima buramukubise ahanyuze hose abandi bagore bati muri tondo uriya ni cyonyi uriya yagutwarira umugabo ahanyuze hose akaba igici akabyiciye kandi koko nta handi yaraje ku buzima uretse mu kwiyandarika wamuhaga 500 wamuhaga ngahe nuko yibera mu rugo buzima ariko murumva intandaro y'ubuzima bubi bw'umuhamagara w'uriya mukobwa ni hariye intandaro y'ubuzima bw'urugo rubi abantu bari barabayeho bya gatatu mu buzima bwiza ariko icyo cyakitwa icyacyusa cyusambaye bimuse nabwo ngo icyonyi rurangiza hari n'ibindi byonyi ariko munsi uko Pawulo yashatse kubitubwira dutinde kuri icyo cyonyi ko muri iminsi kiri kwisasira imihamagaro yacu nibyo nababwiraga buri iminsi hari ibirwara byinshi ingaruka ya gatatu ibirwara indwara none sikira ngo izo za sida nubwo zitakivugwa muri kujya ngo ziri guca ibintu ukumva umuntu arapfuye ngo ni amarozi ngo ni iki apfuye akenyutse mwumva hari mbivuge gutyo nta rupfu rwiza rubaho muri iyi minsi abantu bari kunywa imiti bihishe akajya no kwinywera mu mutara yituriye muri kageyo ejo bundi kumva ngo apfuye akenyutse mujye mwitonda guhamya ngo ni amarozi kuko ingaruka za ziriya miti umuntu arakenyuka nyine namwe ngo imiti yaraje ngaho kugira ngo rware sida ngo nasama bakore mwe reka mbabwiye we ahubwo aravuga ngaho kugira ngo aho kugira ngo asame byarwara ukabyishyiramo gutyo urwo ukabura rukongeje n'iki ni ikibazo gikomeye sida iyo kandi biguca ibintu natwe tukagira ngo ariko uri umugabo ufite abana banga ari kuri ishuri akaba arapfuye twe tukabyita ngo ni amarozi nyamara biriya biti abantu bagenda banywa bigenda bibi imbaraga z'umubiri zicika bajya kubona umubiri urahagaze natwe ngo ngapfuye igitaraganya ngo baramurozi mujye mwitonda mujye mubyitondera mujye mubyitondera umuntu arwara gake mujye kwipimisha mbere yo guhamya ngo ni amarozi uriya nk'abantu ni Patrice Mabandi mukomere ku muhamagaro wawe nimuri kureba wenda izo za sida za imitezi n'ibintu hari ibindi birwara mutazi biri kugenda biza ibyo bita ngo bya tirikomonasi dore mu giturage ibyo bya tirikomonasi bibamo kuko umugore ahora yishwatagura n'iki birahagije ngo ahita kubura n'umugabo ahita amwanduza ako kanya umugabo nawe akajya kwanduza umugore we umugore agahora yishwatagura ati ku byagenze bite n'iki abandi bati n'umwanda we n'umwanda ushobora kubitera ariko uwo mwanda wavuye ku mugore runaka uzajya no ku mugore runaka ariwe ufitiye isuku ye ahora yishwatagura n'iki kandi bigira ingaruka n'indwara igenda ikura ku buryo noro yajya n'umushyikirano w'abashakanye akababara gusa kubera ko nyine hararwaye nyine none se muri kugomba kubwira ngo ikibazo noneho hari ikindi abantu batazi ntimuri kubona abana bari kubwira ngo mujye mubigisha udukingiriza abana biga muri primaire bagire gutya ngo barinde tekereza umwana wahawe gukoresha akiga muri primaire akaba amaze kuba umusore akaba agiye gushinga urugo buriya umugabo cyangwa se umugore wavuye n'abagore n'abaki barenga batanu batandatu banga icumi kandi birashoboka ndetse ko wigishije umwuga ukiri mutoya urumva utarabaye indaya mu zindi ingaruka ivamo na biriya bya kanseri bizamukiramo kirazira cyangwa se bizagira ingaruka byanze bikunze guhura n'abagabo benshi cyangwa se guhura n'abagore benshi bigira ingaruka buriya nuko abantu batabizi icya
ingaruka ya kane nibyo nababwiye byo gutangira kwica kuvana minda kugira gute ngo nyi narabumije ngo nyi nagize gute ngo ngubu mu meza ngangi dushatse wayikuramo abantu bakiberaho muri icyo cyacyo kwica n'iki gisa singaruka icya gatanu ni ya makimbirane nababwiye ariko reka mbona ninde wakwishimira ko umugore we cyangwa umugabo yamuciye inyuma hari inyumvire rero hari ngo imfizi ntiyimirwa iki byose ngo buriya ngereka ngo umugore ngo waciye inyuma umugabo we ngo niwe kibazo ngo abagabo nta kibazo mwese mufite ikibazo mwese mwahamagariwe gukorera Imana no gushinga urugo ntabwo byahamagariye abagore gusa cyangwa se abagabo gusa nta muntu nta mugore washimishwa n'uko umugabo yamuciye inyuma kimwe n'uko nta mugabo washimishwa n'uko umugore we yamuciye inyuma ntabwo bishoboka nk'inkongoro ya dede inywerwaho na dede wenyine iyo utangiye kujya hirya no hino jya umenya ko byanze kunze urwo rugo nta mahoro ruzagira ubimenye urwo rugo nta mahoro ruzagira ni gutyo kamere muntu iteye ngo rwose ngo mu rugo ngo umugore ndamuhahira ngo ntacyo namwana iki byose niba aratangiye kumuca inyuma kandi biratinda bikagaragara menya ko amahoro mu rugo ayo ikiro ni y'amakimbirane iyo ngaruka nayise amakimbirane byose biri guturuka kuri cya cyonyi rurangiza maze roho yo gute reka ariko se wowe mugore uranga ariko se ifite iki kibazo hajya ntiwajya mufata imiti harya ubwo se hari ikindi kibazo kera aho bigira gukwa ubwo ati ubwo se ndamutse ndikoze wenda bikazagaragara ubu nyine nta kibazo ntabwo bizagaragara biratinda ariko bizagaragara nibyo birwara byose noneho ingaruka ya nyuma no gupfapfana kw'imihamagaro gupfapfana k'urushako gupfapfana ku kwiha Imana ibyo nababwiraga reba umubikira ugiye mu kibikira wenda kubera ko yakuze bari kumubwira kuba muha ibyo bikoresho n'iki wenda akaba ageze ku gihe cyo kubona umuhamagaro we Imana imuhamagara akumva mu muhamagaro ariko ingaruka z'icyaha bonyine abanyabuzima bari guduha ibikoresho ku myaka cumi n'ingaha abana mu bihabwa umuzi ko bazaba bikira n'abapadiri n'ibiki byose n'abafurere murebe umubikira wawe ugiye yaramaze kubigira umwuga hazacurikiza cyangwa umupadiri abapadiri ababikira baturuka muri twe neza hari ibivejuru bihari baturuka muri twe baturuka muri baba banyabuzima bagendaga batanga iki mwumva he kubona akoresheje ijambo abanyabuzima cyane uko uriya nkunda abanyabuzima bafite uruhare rukomeye mu buzima bwa muntu nibo bajyanama dufite nibo baki mujye mwitondera ibyo bintu iyo nabonye n'akanya turaganira cyane kugira ngo bamenye ko bafite umuhamagaro wo gukiza abantu kuboreka nuko bajya kubona ukabona mugira ngo icyo ni ikibazo gusa ku bihaye Imana ndetse ugira ngo umukobwa ugiye gushaka ngo ajye gushinga urugo yararangije kuba indaya mugira ngo urwo rugo yaza rushobora se mugira ngo umusabira bihaye Imana gusa ahubwo naba ni uko kwiha Imana azibabaza wenyine kuko azaba ari wenyine ariko gushaka urugo ubeshye ngo ntiwigeze ukunda abandi nababwiye ko kiriya cyaha ubundi ni cyo abantu bakundana byasana cyane noneho uri kubeshya ngo ni uyu ukunze ubwa ni uyu ukunze cyane kandi hari abandi mwatangiranye umunsi uri kumwe n'uyu muri kumwe ariko bariya mwatangiranye ukabagera imbere byanze kunze bazagucuruza mwari mubizi niba ari abantu basenye ingo ba mbere niba ari abantu mugeze kubana mbere yo kubeshyura ngo nawe uramukunda abo wiyandarikaga ubasenya urugo rwawe cyane umva ko uko byashobokaga n'ubu birashoboka kandi warangije kubona uwawe ndetse n'umutima ukabikwereka ko bishoboka ndetse ukanakwereka ko byashobokaga ukumvura n'amukumbuye cyane kuko nyine mwigeze kubikorana iyo seke ukabura ihetse nyine wajya kubona ukana rwa rugo rwawe rurarunduye
nukufuga ngu umuhama garu wari wose wajyamo warangira kubigira umwuga warangira kubona ko ibikoresho bihari n'ibiki byose byanze bikunze ingaruka uzazigira kandi zikomeye kukerega muri ubuzima twifuza kubaho neza mu mahoro n'umwe ariko tukibagize igituhesha ubwo buzima bwiza niba mu rugo nta mahoro arimo ntabwo ubuzima bwiza uzavuga ngo burimo Kristo Yesu yakuzwe bavandimwe rero turi kurwana urugamba rutoroshye mu bana bacu mu rubyiruko rwacu mu babyeyi turi kurwana urugamba rutoroshye burya mugira ngo ibihe bibi turimo biratworoheye ariko cyane iki kibazo icyonyi kiradukomereye ntabwo ari mu bana gusa ntabwo ari mu bakuru gusa iki cyonyi kirakomeye ahubwo mbabwire mutangire muzirikana ingaruka ujye uvuga uti oya ha uhegereye washya ni danje uhegereye wa washya dukomeje twabona ubundi buryo ndabwo kurwanya no kurwana ugira gute ariko uyu munsi ushaka kutugarukira ahangaha hari n'ingaruka nyinshi niba wifuza ubuzima bwawe kubutegura neza irinde icyaha cy'ubusambanyi Kristo Yesu akuzwe ibi nta muntu ukingiye ntabwo bireba urubyiruko gusa kuzageza ku myaka 70 ukirwana mu rugamba mu rwanda mukomeze rero umunsi wirekuye gato ingaruka ako kanya niko bimeze nyine niyo mpamvu Pawulo umunsi yavuga ati muritonde cyaha kibi cyaha cy'ubusambanyi seki barabizi niyo mpamvu arahatwatakira seki barabizi maze Yesu mu ivangira atubwira ngo ashaka kudutora uko yatoye ba Simoni uko yatoye ba Andre nawe umunsi aragutora ariko kwibuka ko sekibi yarangije kuguhamya utangira umurwanyi nutangira kwiyoreka nk'uko isi iri kwiyoreka ntabwo uzaba umwana wa Kristo ntabwo uzabasha gushimisha Imana reka rero bavandimwe dusabe Nyagasani kugira ngo dukomereze ubuzima kandi atwumvishe ikibi kirimo kuko burya ntabwo ikintu wakirwanya utaramenya ingaruka n'ibibi by'icyo kintu Imana idushoboze kurwanya ibi byose turi kurwana nabyo kandi Nyagasani ari hafi yacu nitumwemera ubuzima bwacu akabuyobora byanze kuza zadutsindishiriza nuko dafite umwanya mwinshi mubaye ubuhamya bw'abantu bagiye bashyira ubuzima bwabo mu Mana kandi bagatsinda reka mbere umunsi umwe kunyamina timbanya nyinshi umwana w'umukobwa bari bamupangiye kwa kundi basigaye bajyana abantu mu Buraya ariko ntiyararize ngo bagiye kubaha akazi agenda avuga ngo bagiye kumuha akazi ntiyazi ko bamupangiye agezeyo muri tondero abantu mwita ngo nabagwanwa n'abatantine banyu ngo bazabarangira akazi n'iki hari abantu bangiye kubigira ubucuruzi ubusambanyi bw'aba bucuruzi baramwihera 10,000 akujyane kandi yakujyanye he yakugurishije nawe ugiye kubona akazi ageze mu bipangu runaka asanga kumwe n'ikigabo atazi n'icyanjye avugata amafaranga arahari ariko tegereza ikigabo nangiye kuvuga ngo Tanzania ntumbaze nuko araza aravuga amafaranga arahari amafaranga yaramwereka n'iki byose ariko umukobwa yabera yabonkere yakigeza akora icyo cyaha yari umukristo afata agashapure yari yambaye ku maboko mukatwambarira ubusa aravuga ati mana nkuri ageze mu gipanga ari kumwe n'umugabo wenyine nta undi mugore yarangije gufata amafaranga arigendera abantu b'iki gihe yamugurishije arigendera kandi ngo agiye ngo tugiye gusura umupapa ngo ni umwana mwiza ngo nta kibazo ngo ni umukire arangije kumugezayo arigendera Kristo Yesu akuzwe mukobwa rabo nta kintu nshoboye afata agashapureke umubyeyi ubuzima bwanjye ngusize mu biganza byawe umugabo aramureba iby'umukobwa arimo aramureba aramutumbira atangira kumwegera atangira kumukabaka umukobwa yivugira agashapureke ikigabo isaha imwe irashira amasaha igeze aho niba baragihamagaye niba baragize bati nuko kigenda ubwo ntacyo cyamutwaye ntabyo yagize gute sinjye wahera
sinjya wahira no ari iki gihe rero no gutangira urampangahe urampangahe eh urampangahe Kristo Yesu akuzwe ayaguhe akwanduza sida uzayarya simisi ngaha